Devotha Musaniwabo aba n'umudamu ukora ibi bintu byo mureba ibi bimwe hanyuma nkaba nkora n'aka kamasaro amasaro mu mwihariko akangaka kajyamo amakanya n'ibiyiko ariko nkagira n'amasupura y'amasahani nkagira n'amasakoshi nkora n'amasakoshi nk'ayangaya ubu akangaka nagakoreye ahangaha dutangiye expo nkora n'utu ngutu twinshi ndadukora bakatugura bakadutwara kuko baradukunda cyane igitekerezo cyo kubikora bamaze kumpugura muri Women for Women bamaze kumpugura hanyuma numva ari ibyanjye kubera urabona n'imyaka ngezemo ntabwo najya gukomanga ahantu ngo bampe akazi ariko akazi narakihaye byatumye mbikunda cyane kuko niyo ngiriye ubuntu nkajya muri mu yandi ma expo ni ukuvuga ngo icyo mbonyeyo nagaruka nkaza nkagikora mazemo igihe kinini ni nk'imyaka nk'itatu nako nk'ine gutya na mitanu aho nkorera ni mu isoko rinini ririmo abagore benshi abagore bigishijwe n'ikigo cya Women for Women ni ukuvuga ngo dukora ibintu bitandukanye hariho abari mu matsinda ari byo makoperative hariho n'abikorera ku giti cyabo aho hantu rero niho nkorera ni ku muhanda neza inzozi narazikabije kubera yuko hari byinshi nagiye nkemura ibibazo nari mfite bibamo kubaka bibamo kwishyurira abana mbega badafite za minerevare gutyo ibintu byinshi n'ubu nubwo mvuga ngo ndi muri expo ariko hari n'ibindi nasize iriya ku kazi rero mbona yuko aho kugira ngo usubire inyuma ndimo ndatera imbere ikintu nakangurira urubyiruko kuko hari urubyiruko nigeze kwigisha ahantu ariko icyashimishije harimo n'abahungu bakabikunda cyane rero abatabikunda ndumva nabakangurira kugira ngo bashyireho umwete kugira ngo mbega bihangire imirimo kubera yuko kuri iki gihe nta kazi nta kujya gusaba akazi iyo uri muri ibi ngibi icya mbere biguteza imbere ikindi cya kabiri urabikunda mbega bikaguha amafaranga utiriwe ujya gushakisha ahantu dukora ibintu byinshi urabona nk'iyi ubu ni jaketi nka ziriya ariko urabona ko iri mu kabanga ni ukuvuga ngo iyo ufunguye utyo iba jaketi twambara warangiza ukongera ukagira warangiza ukongera ukayigira ubu ni jaketi iyo umaze kuyambara izuba rivuye ukora iki urayigira ikaba urabona ko ibaye jaketi nziza ariko nyine urayifunga ikamera nk'iyi nziza warangiza utwara akabaga gutya ni ibintu byinshi mbega dukorera bitandukanye iyo nayo ni imitima iyi nayo ni imitima iyi mitima ubundi nubwo uyibona hose ku masoko ariko ijya gutangira yatangiriye mu bagore bigishijwe na Women for Women mbega b'iburasirazuba ni ukuvuga ngo iyo uhambuye gutya kaba akabaga tuvuga ngo ni shopping bag ariko ni ibanga ry'umutima ubundi kubera yuko iyo kazinze ntabwo umenya ibirimo imbere ariko iyo gafunguye gutya urabona kaba akabaga keza bya bindi byo kugura ambaraje buri munsi ujugunye uba utandukanye nabyo nkorera mu karere ka kayonza mbega ku muhanda ujya i kibungo ni ikigo cyubatswe na Women for Women ariko ubu ni urugo mbega kiri ku muhanda isoko riri ku muhanda neza hari na parikingi nziza uje wahasanga